yego yarambwiye rero ko ngubwire rero ibintu nkoze ku munsi w'abakundana kandi twa dufitanye urayizi kandi ubwo nyine nabikoze atari uko iyo gahunda nayisha cyangwa nayibagiwe ahubwo ari ukugira ngo ndebe ikintu bimeze ubwo arambwiye ati gahunda twa dufitanye urayizi ndamubwiye ndayizi kandi cyane ibintu ukoze ku munsi w'abakundana bizabuzima uzabona undi bigukura nturebe uriya mukobwa wa positenze uretse ndaje ndakwereka icyo nkora nari nkubwiye ngo nendi mu kiganiro na Claude nge ndi umunyamakuru ambwira nyine uburyo yateguye puranka yo kugira ngo arebe kuko niba umukunda ariko bikaza kurangira ngo ubabajwe n'ibyino yagukoreye cyangwa se n'uburyo yaposte nzi mukobwa kandi yagiraga ngo arebe kuko niba umukunda Ona yambwiye ati rero mbabarira basi umuvugishije umusabira imbabazi kubwo icyaha nakoze basi sinzabyongera ariko wamubabarira kubera ko yarambwiye ati rero ngewe wamubabariye ko rwose ko yapanze ikintu ariko nyuma kikaza kumugaruka we namuhamagaye nyine namusobanuriye ukuntu byagenze mubwira kari prank arambwira ati umva nkubwize ukuri noneho akonfirimisha ko ngandusha umwakumba yarambwiye ati umva nkubwize ukuri nagongana nawe inde gutyo umukobwa cyangwa umuhungu uwo mukobwa yabwiye ngo nagongana nawe yarambwiye ati nagongana nawe nagongana nawe buranyinisha ngande kwa Yes, reka nange mbisuza ndetse mbifuriza gukomeza kugubwa neza mu muri mudukurikanye muri benshi ndetse nkomeze mbifuriza kugubwa neza cyangwa se kugira umugisha mu byo mukora muri benshi cyane cyane ko mudahwema kutwereka ko mudukurikiye muri benshi ndetse mbabwira ngo mujye mutugezaho ibitekerezo byanyu kugira ngo natwe tujye tubasha kumenya ngo mukunda iki mukeneye iki ibyo nabyo biratwubaka aka kanya twicaye kuri hoteli yitwa Ontario muherereye Nyamirambo ni hoteli nziza cyane ifite serivisi zitandukanye zirimo nk'amacumbi harimo ibyo kunywa harimo ibyo kunywa nabyo bidasembuye ku bantu batabasha ibintu bisembuye baba bafite serivisi zitandukanye zirimo nka ibijyanye na siporo cyangwa se n'amacumbi nk'uko nabivuze muri rusange ushobora kuba wabagana cyangwa se shaka kuba wakeneye izo serivisi muri zimwe tuvuze hejuru nimero yabo nimero yabo ni 0785635399 bagane kugira ngo baguhe serivisi zinogeye cyangwa serivisi nziza kubera ko bafite abakozi babahanga kandi n'abantu babyigiye aka kanya muri kurira kuri kamera zacu turi kumwe n'umuhungu w'imibiri yombi asobora ni imibiri yombira bivuga neza ni igikara yigereze mikoro bivuga neza ni igikara ntame umuhungu w'igikara wogoshe kana bitango ni ordinaire ari kuri ho umusatsi nakantu kagapenke nagaroroje nagaroroje se byose kuri kugira kuri kuzi kujya uminduka aya rwo uri kuvuga ibintu tarebye neza banze witegereza ushishoze then uvuge ubwo reka mvuge ko ari agapenke yego natina n'umupira w'inuzo ubanza wagira ngo avuye hanze kuko niba konje niba shyushye kuri iri zuba iyi myambaro zo bayita ngo ikiza nuko turi gufata hejuru hasi hasi ho ntabwo twahafashe tufata hejuru
Oya twaba twamamaje n'ubundi tubivuze. Kandi nago bayado. Bakwita nde? Ya, nitwa Jean Claude ndeho ku bwayo, subwa kandi nkongereho. Eh, Norov. Norov. Ya. Eh, akantu ka Norov uko urumva ariko kabi. Ah ya. Kwa kantu naje gusanga ariko keza kurusha n'utundi twose. Ego. Mana yaje. Kaje gutese. Ah. Kaje subwo ryare. Kaje muri no misi itambutse mikeye ariko. Mikeye. Ariko mbere ntago nitwaga gutyo ariko naje gusanga nitswa gutyo ari byo byaba risaho. Reka wagutiza kano kantu uzara ukihanagura ko mbona iri zuba turiho itaza kuza kukorohera. Nshaka kugira ngo none dutangire histori kwa kuburi atwaraganiriye umbwira histori yawe ukuntu iteye umbwira ibyakubayeho cyangwa se umbwira uko byagenze. Nshaka kugira ngo tunyure mu magambo arambuye. Claude ni muntu ki? Claude byagenze bite? Histori nyine nshaka kugira ngo tuyitangire nk'uko iri. Ya, Claude ni umusore urahushima Imana. Ya, kazi nkora ni ubutekinisiye, nkorera mu mujyi. Imbere ya New Species. Yego. Ya. Nkora telefone. Iyo nkuru rero nakubwiye nyine ukuntu iteye, ukuntu byatangiye. Ni umukobwa nakundanaga nawe, uburyo twahuye. Twahuriye ku rubuga. Rubuga rwa WhatsApp rw'abafana ba APR. Yego. Ubwo bivuga ngo nawe uri umufana wa APR. Eya, ntabwo ubibona se. Yego. Noneho umukobwa turamenyana, turibwirana nyine kuri tutarahura. Twaribwiranye turaganira byinshi tutarahura, then ansaba ko duhura, turahura, twahuriye muri hoteli iri haranye Nyabugogo, ntashatse kuvuga kuko ntago bampaye kuyamamariza. Turaganira, aranshima, ndamushima. Hari nkomere 2022 ndakeka. Ubwo umukobwa tutangira gukundana gutyo. Ariko mbere yaho nyine nari wa muntu utemera. Oya, wemera utinze. Nemera ariko nemera ntinze. Yego. Yego. Ubona umuntu ugushituye kandi akuvana aranyemeza koko. Nanjye mva mu byanjye ndavuga nti hano. Nahanga. Ngomba kugwa. Yego. Ubwo umukobwa turakundanye mwaka wa mbere urashize turawufeta. Ngo ibya Kigali rero byateye byo kuvuga ngo gutungurana. Gutungura ngo umukunzi wawe akamukorera nk'ikintu atari yiteze kubona, ku munsi yari yiteze kubona ibindi bintu. Narifashe. Bivuga ngo uri romantike mu rukundo. Ya, nari namva nari proud yabyo rwose kuko naramukundaga ahantu hose nari kubivuga. Yego. Nari guhagarara nkavugana n'umukobwa ndamukunda kuko naramukundaga. Kandi n'ubu ndamukunda ariko ntago ari nka cyane nka mbere. Ubwo nyine ukuntu byagenze ejo bundi kuri 14 z'uku kwezi. Yego. Nibwo haje kuba hakantu nakita subwo nk'iki nko gusitara. Nk'iki kakantu k'akabazo. Umukobwa yarampamagaye mu ijoro ryo kuri 16 nyine nk'umuntu dukundana arambaze sheri bitenisa wa. Ariko utaragera kuri iyo story neza. Nshaka kugira ngo utubwire kuri uwo mukobwa we mu mico yarafite ihe mico. Yari umukobwa. Ya, ni umukobwa ntabwo abiwabo. Yego. Umukobwa wibana. Afite ababyeyi bombi. Afite ababyeyi bombi. Umukobwa wibana nyine muri make ntabwo ari wa mukobwa. Afite akazi. Afite akazi. Ntabwo ari wa mukobwa wabo bavuga ngo uratahasambiri. Yego. Ni umukobwa isaha n'isaha nashakaga twarahuraga, isaha n'isaha yashakaga nanjye twarahuraga anshaka. Yego. Kuko nanjye ntabwo mba mu rugo. Ndibana. Noneho, ni umukobwa nyine we aritonda. Ntabwo navuga ngo ntibikunda. Usenga, udasenga. Ni umusilamu. Yari umusilamu. Umusilamu wemera Imana koko. Utora shahadu harya n'eshanu n'esheshatu ku munsi. Harya buriya se eshanura? N'eshanu. Zose arazumva zose. Ubu n'ubu ngubu abo ngabo bumva barimo barasitare, n'ubu ngubu nawe arimo arasitare. Yego. Yego. Ubwo mukobwa. Muhuje urugwiro rero. Duhuje urugwiro. Turakundanye urukundo mva rwose ruba rwa rukundo. Bashirishusho utudukoro twa buri kanya utampamagaye ni ibibazo utumesaje twa buri kanya ntaguhamagaye ni ibibazo kuhamagara gasanga ndi bize ni ibibazo ijoro ryiza utabivuze intambara iravuga akaba ubwo rero nyine nabyita nk'iherezo cyangwa se sinzi nyine ubwo cyari cyo gihe cyo kurangira kw'ibyo bintu
kwibyo byiza niko navuga kuri 16 z'uko kwezi yarampamagaye nijoro arambaza se ejo uribuka umunsi wejo ndamubwira ndabibuka cyane kandi urumva arawikwibukirije arawinyibukije gusa anyibukije ibintu nange nibukaga yego kuko byari bere mu mipango mfite no kono nabipanze yego none wabwira arampamagara arambaza se ejo bimeze bite ndamubwira nti ejo ikintu bimeze nkubwiye ikintu bimeze nabanisha surprise ngufitiye umuntu dukundana nyine nawe urabize utugambo umubwira hagomba kuza mutuntu two gutungurana yego hari ibintu rero byateye njye mbibona na bariya ba kiramani n'abandi bakomediye bakomeye ngo byitwa ngo prank nawe ubwo ubyishoye nange ubwo ndumva ndavuga ati mbonye akantu keza ndavuga ni ibintu ntabikoreshe byivuze ngo ndebe uburyo umutima wiwe uhagaze ndebe se iyo nawe nuko bikora abantu bafite imitima ikomeye nange nibyo nashakaga kureba ndebe ngo afite umutima ukomeye uti ntumbwire ko wasanze woroshye twikomereze aya hanga buretse buretse ubwo kubwo ndabindi kuri 14 mu gitondo naragiye urabona hariya haruguru rusengero rwa DPR ndarubona yego hari ahantu bakora makeke umuntu nyine ufite isheri yari buze no kunsura mu rugo kuko nta handi twari kujya sinkunda kujya gusohoka kuko sinkwe inzoga ah kujya ujya mu maroji nawe ntanwe inzoga urumva ntago twari kujya mu kabari cyangwa mu mahoteli wa cyane kutashoye n'ibintu by'inzoga n'ibintu by'inzoga bya uretse no kunanira bundi buri ikintu kikunanira warakigeze kikaza kukunanira ukakireka noneho nge nta nubwo nabyigize nawe ntaza kubavuka nago urasoma no kunza wapi ntago ndasoma ako neza ko tarazo warasomye umukobwa byoda Oya none utarasoma kuzo se waba utarasoma umwaka na mezi byaragendeye ubusa mutarasomanye aya nago twasomanye nese turi bitabo ubwo ngubwo mukobwa nyine ndagende nkoresha yo keke tangije kuyikoresha iri hahe magambo aya magambo nago nayavuga yavuze byantera kurira kandi wapi reka mbyihorere ah umuntu umugabo sararira ah dushobora kutereka inkuru yabaye utubwire nyine nk'ibintu byabaye niyo mpamvu wicaye hano urumva nyine amagambo yari yanditseho si ngombwa kuko ni ibanga ry'umutima wanjye niwe nari nashatse kubibwira ntago ari mwe ntumbwire ko yari yanditseho ngo nzamira igisasu ku bwawe igisasu gito bombe nyagasa ariko iyo bombe nyine wazanga naranayimize iranturikana ubwo keke ndayikoresha maze kuyikoresha ya ayishyiramo aho igomba kubiri ubwo nditeguye ngo nimugoroba ndakira iki barayikubikiye muri firime mu masanga he nka saa 5 z'amanywa mvu ukuntu nari nabihereye mu gitondo ubwo rero noneho ya pranka rero bampamagaye umubebe w'inshuti yanjye muri karitsiye bisanzwe ndamuhamagaye ndamubwira rero njyewe nshaka gutungura sheri wanjye mu buryo ubu n'ubu arambwira ati si ubwo bya bintu urabyiteguye akugira n'inama ndamubwira na nyine impamvu ngo uhamagaye ni ukugira ngo umbwire ko byaba ari sawa cyangwa atari sawa unabimfashemo arambwira ati rero wowe niba ushaka kumutungura wizeye neza ko nyine uri bumutungure bigakunda we bikuri ndamubwira na aramfasha ati ndagufasha ndamubwira na ukuntu bimeze ugiye kumfasha gutya ugiye kwiyita sheri noneho den mfite amafoto yawe ndagupostinga kuri WhatsApp n'izindi mbuga mbese ubwo waramubwiye ati turi inshuti ariko nshaka gutestinga umuntu yego nshaka gutestinga ati rero ikintu kizabaho ngenza afata ifoto yawe yego nkupostinge nk'iki nka sheri wanjye yego ati none nzareba uko abyitwara wibuke hari kumesa w'abakundana wa Saint Valentin ejo muri kuri 14 ubwo byo bintu kubikora umuntu yiteze ko mukundana we ku giti cyagusubije ngo iki kuba mukobwa nabajije ibyo ngibyo we yarambwiye ngo uwo mukobwa naba gukunda ibi bintu biramubabaza ntamubwana nange nshaka ko bimubabaza kugira ngo ndebe kankunda mbese ubwo wowe urugambire kugira ngo umutungure ariko utagambire kugira ngo umubabaze ntagambire kugira ngo umubabaze ahubwo ndebe uko yifata ndebe uko abyifatamo ubwo arambwira ati we nubikora ariko biramubabaza niba gukunda ntamubwana nyine nange ntabwo nshaka kumubabaza byo kumubabaza ariko ndashaka kureba uburyo yifata ese agira umutima ukomeye bingana iki yego ubwo arambwiye ati nta kibazo bikore ubwo ikibazo kiri bubemo ndakudefanda ubwo nibyanga nyine nawe urabyumva
ndabikoze mfashe ifoto ye ubwo kwisaha ya saa 5 n'iminota 50 oya 59 hari nka saa 6 ufashe ifoto y'undi muntu mudakundana yego ushaka kugira ngo mukeneremo prank maze mumaze umaze kwandika hana amagambo meza urukuntu giye kumubwira ufata yafuta nkuko yakabaye urayiposting nandika amagambo kuko ndamubwira nti mese ubwo waramutomoye screen ya telefone iruzuye eh igitabo naranditse ku ifoto byanga kujyaho ndongera ndandika na president amafoto atatu ubwo nya posting kuri profile yanjye nyashyira kuri WhatsApp kuri Facebook kuri Twitter kuri Instagram kuri TikTok imbuga zose mbaho mbishyiraho ibyo bintu none ndabongera ndanabifata mbishyira no muri groupe ya WhatsApp turi yabafana ba pere hoste rera hano hoste agiye akabona iyo nkuru hano hoste agiye akabona iyo nkuru arampamagara nase bemeze bite ndamubwira ni sawa amakuru yawe tumeze neza ndamubwira nimeze neza nase urumva ntameze neza urumva ndwaye tumeze neza ndamubwira nimeze neza kandi cyane ndahubwo se gahunda dufitanye imeze ite ati none se hari umuntu wahaye telefone yawe ndamubwira nawe ntawe ubundi uri kumbaza iki ubwo arambwira ati ikintu ndi kukubaza ibintu wakoze wabibonye ndamubwira nabikoze kandi nabikoze mbize neza ko nshaka kubikora umunsi se ntubize ko ari umunsi w'abakundanye na president Sheri wanjye ubwo ayo ni amagambo wo kwitikira umubwira ngiye nabimubwiraga gutyo turi kuvugana kuri telefone nyebe mubwira gutyo barankubye mubwiye ngo na president Sheri wanjye barankubye ndamuhamagara wapi inshuro eshatu ubwo ngiye kuri WhatsApp mbona aronora yene ndamwandikira naho ndase ufite iki kibazo arambwira ati mva nkubwiza ukuri ndakubaha ndagukunda ariko hejuru y'ibintu wakoze rwose nushake nimero yanjye yisibe ndi kukureba mpamagara video ko uyisibe yego ntambwirane ntabwo nyisibe nyine nanjye mbigira seriye mbigira nkaho nyine nabikoze nshaka kumubabaza kuko yari prank ntabwo nari kwita muhishurira ko ibyo nakoze ari ukumukinisha ubwo ndamubwirane reka imana igende ca handi nyine ubwo niba wowe wigumuye byo cawo ndahubwo nyine mukanya nushaka kwiza mu kirori ubwo ngiye kumusohokana bikomeza kumurya none ahita ava no koronora yini ari gumuye muri groupe WhatsApp y'abafana ba Pere ayivamo kubera nge kuri iyo tariki ya 14 uwo munsi nko mu masaha 8 z'amanywa saa 9 twavuganye ko saa 12 gutyo hafi saa 1 ari buze mu rugo konsora ubwo bigeze nka saa 11 gutyo namwihoreye ubwo ikiganiro cyarangiye nyine ubwo mvuga nti ndebo ko abitekerezaho wenda araza kumpamagara mbaze noneho birambuye yanyandikiye SMS bro nk'igitabo wanditse nawe kuri stati yawe njye igitabo subwo cyaba ari igihe gitabo cy'icyongereza kimibare cyakora nka bibiliya ye imvaho nshya nino nka bibiliya ye isezerano rya kera n'iryubu iriya bibiliya yose yaranditse amagambo asubwa ameze ate ese ayo magambo urayibuka cyangwa se urayafite oya nibukamo make yani ntabwo nayibuka yose yavuze nka ngo yarambwiye ati rero reka mubwire nyine ni wa muntu agira amasiyo yarambwiye ati rero reka mubwire urebe ni ibintu nkoze ku munsi w'abakundana kandi twaba dufitanye urayizi kandi ubwo nyine nabikoze atari uko iyo gahunda nayisha cyangwa nayibagiwe ahubwo ari ukugira ngo ndebe ukuntu bimeze ubwo arambwira ati gahunda twaba dufitanye urayizi ndamubwira nti ndayizi kandi cyane ibintu ukoze ku munsi w'abakunda bizabuzima uzabona undi ubigukora ntureba uriya mukobwa wa positenzi uretse ndaje ndakwereka icyo nkora ndamubwira ati urakora iki uramukora iki ni umuzi ntakuzi uramukora iki icyo cyo nkora ndakizi ariko reka nkubwize ukuri mbabarire sibe nimero yanjye ntuzongere kumpamagara nanjye sinzongera kuguhamagara ubwo kukanya mu mutima wawe wari umeze ute ako kanya nyine ubwo ngubwo njyewe numvaga ari nyine ubwo ari wa muntu ndi busobanura noneho mbese ugomvaga uko bitarenze cyane yari nyine ari ibintu uraza kubigarura hakiri kare niba byanarenze
ndibo muganirize nkamubwira impamvu nyine nawe ni umunyamugeni kavukira ntago ari umuvana arawenda ibintu bya surprise na nibyo bya plaka ntabya azi numvaga ari wa muntu ndibubwire nyine akabyumva ubwo wavuga amagambo menshi arantuka nyine nawe urabize ibintu by'abakobwa arantuka ibitutsi bya bindi nyine ngo ukabirebuka seka cyangwa narabirebaga nyine aburi kintu nsubiza nkacijika none namusubiza nkamusubiza nyine nk'umuntu wagera ngo nagare njye ari marabwe yego ya ntuka nkamusubiza nyine mubaza atari ko ufite iki kibazo kandi niko ari gukomeza kongera kandi niko ari gukomeza nubimenye mu njya mwinshi njyewe mvuga ni nyine aho nza ko aho nabitegure ndibubikorera ndabikora tu ubwo bimeze kugira nka saa 11 n'igice na 40 umukobwa rero noneho ni ya masaha yo kugira ngo mubwire ukuntu ibintu bimeze ngarantega amatwi se navugaga bice hano biserukana turi kuvugana video call aramuhamagaye kuri video call turavugana none banabanza no kumbaza ngo urinde reka niyakurebaga sisura urabona nane nicaye mu modoka uri kumva hari nimugoroba itara ryo kubera ko nane nicaye ku modoka ku muhanda itara ryo ku muhanda rikamurika harimo arandeba nyine arambaza se wowe uri kumpamagara video call urinde zisa ndamubwira nari kubwo uri kuvuga uri kumbaza ngo ndinde ntago nzi ntago nkuweza barankubye ndamuhamagara noneho kuri koro none arambaza teste uri kumpamagara umbaza iki ahamagaye yishe wa positive nge uranshaka aho uranshaka iki nibitutse byinshi wagi wachi ririririri nibi arimo igitutsi urumuhemu urumuki arimo igitutsi hari ukuntu ubundi ugerageza umuntu ukatereba ukuntu ateye mu buzima busanzwe n'umukobwa uvuga make utajagarara atari wa muntu ukunda akavuyo ariko hari amagambo yavuze mpita mvugana imana yanjye niba ari nugaruka yego azagaruka ariko rwose nese ubu ufite ikizere yuko azongera akikubita akagaruka njyewe n'ubundi ntarirarenga uyu munsi nta buse hari ibyumweru bibiri bishize wapi ntabirashira ni ukuvuga ngo nyine njyewe ikintu nihaye igihe nihaye cyo kuba nyine urumva twarashwanye keke nyine ubwo nahamagaye uwo mushuti wanjye na pasi iyo keke ubwo byagenze bite yo yanze kweza kwe namuhamagaye nyine amusobanurira ukuntu byagenze mubwira ko ari prank arambwira ati umva nkubwize ukuri noneho akonfirimisha ko ngandusha umwaka umwe yarambwiye ati umva nkubwize ukuri ntabwo ngana nawe inde gutyo umukobwa cyangwa umuhungu uwo mukobwa yabwiye ngo ntabwo ngana nawe yarambwiye ati ntabwo ngana nawe uranyinisha nkande kwanza ntabwo ari njye suku gukinisha nagira ngo ndebe ukuntu wifata ndebe niba unkunda ndebe se nkunda bingana iki arambwiye ati rero njyewe urukundo ngukunda rwose ntabwo ari urwo kumfata gutyo ibyanjye nawe bibe bihagarariye hano ntuzongere kumpamagara ntuzanyandikire ubwo ni numva nacururutse numva niyibagiwe ibintu byose wakoze deni uzampamagara mwitabe ubu ngubu n'ubu hashize Mr. 19 ubwo uyu munsi ni 10 na zingahe 19 Mr. 19 yego ibintu byabaye kuri 14 hashize iminsi 5 kuri WhatsApp ndamwandikira mu gitondo nyine nk'ibisanzwe akakurya si morning akayisoma navuga sita nk'ibyari bisanzwe nyine bwo njye nitwara nk'aho tugikundana kandi kuri we wapi kuko we kuri we nta kintu na kimwe bimureba kuko mbibona nkamwandikira wapi kugerana n'ubu nta koru yiwe nta sms yiwe ubwo bivuze ngo byarahagaze ese ikibazo cy'amatsiko navuga ngo byararangiye ikibazo cy'amatsiko nta wundi muntu uzi w'inshuti ye cyangwa se uzi umuhora iruhande cyangwa se bahorana mu buzima bwe bwa buri munsi ushobora kuba wamubwira ati byagenze gutya nakoze ibintu ngira ngo wenda musuzume cyangwa se ndebe umutima w'ukuntu umeze ndebe koko niba nkunda abe wenda yagenda wenda mukuganiriza wenda mwongere muhuze nagiye Nyabugogo uri kumva kwa Mr. kwa demo sini kwa mbere nagiye kwa kane
njayo ahana korera sanga nawo hari masanga mu mama bakorana bimubwira byose nyine ntana kimwe nciye inyuma yego arambwira ati ariko nawo nangi kuna ari kwitwara muri no mise ari kwitwara nk'umuntu ufite ibibazo ndamubwira nyine ibibazo bimeze gutya na gutya na gutya na ndamusobanurira ndamubwira nahubwo wowe urebe ikintu wagira wabona ugize bikagira dore na wamenye mama arambwira ati ndagufasha yarabimubwiye bica hano bizokera na nubu aracyafunze mama aramamagara arambwira ati nabimubwiye ahubwo ngira ngo ninge namubwiye ninge nakoze ibyo wakoze yanga kunyumva ahubwo ambwira na ati nawe ushaka gusanga nawe uri mu kagambane muri bamwe yego byagezeho naho mfata nimero ye nyiha wa mukobwa na positive ngo amubwiye ndamubwira niwe muhamagare umubwire ukuri kuntu kumeze aramuhamagara yabanje nyene no kubyanga ambwira ngo ataza atantuka sinshobora no sinshobora gutukwa n'abakobwa wapi ndamwinginga umukobwa ndamubwira nari ko njya kubikora twarabyumvikanye ko uri bumfashe mfasha umuhamagare ubimubwire ko utarishiranye kuko ngende kubimubwira ntabyumve muhamagare ubimubwire aramuhamagara arabimubwira nyine baraganira amutega amatwi baraganira no umuntu nyine nubwo mwabamwagiranye kibaza gutega amatwi ariko nta na kimwe yagutangariza yego akakureka ukavuga ibyo uvuga umwanzuro we ni hoye aramubwira ukuntu bimeze aramubwira ati nyine nukura koze genda ye uherutse nta na SMS nta message ye uherutse yego zanzira zabahuzaga nazo nta nimwe mu kinyoranamwe ndajya hakorera wapi nawo hari aho yakoreraga nta gushobora kuba hamubona inshuti ze bakorana nawe umuntu wamubwira ngo wenda ngajye kukuvuganira bikunde nuwo namubwiye yarabimubwiye ahubwo baratukana bivuga ngo wibeshye ku muntu ushaka kuzana ibintu nyine ubusanga ubona byetwa ko byateye kandi bano byo byateguwe urumva baze gufata ikintu cyateguwe none ukashaka kugira ngo nawe ugikore umuntu utagiteguye gusa uburyo nene nabikoze numvuga nabiteguye nyine kuri nge ariko ubona bikoreye abantu bagira imitima itandukanye yego ndibwira ko nyine retse ko niba ari ukari nge nabikoze ndikumva nabwo beremereye cyane nese ubundi waruzi neza ko ikintu cyitwa prank ubundi bagitegura nari mbizi ariko uburyo bagiteguramo wenda nshobora kuba naranyuranyeho gato ariko nanjye narabikoze wumva ko wowe wagite gusa nk'ikintu wenda ari ukuri none rebe ibintu hebe ibintu bikuviriyemo usura rya mugara urarya mugasinzira uretse ko ntajyana naryama nyine ntabwo ndyama kandi wabona ugiye ufite n'udufoto twe muri phone yawe ushaka kuzireba se mana yanjye ntize kumbona uri guseka nk'ubu wagira ngo byaragushimishije kurenzaho se bivuze iki kurenzaho bivuze iki azi sanga umuhamagara turumve niba atagufata ndetse wumve ko nahita mbwira soba yagufashe bwora cyane byo tubisengera imana oya kumfata bwashobora kumfata ariko ntavuge cyangwa akambwira nabi ibyo byo ndabyiteguye ariko nshaka ko wenda yagufata n'uvuga ariko ukagira ijambo wenda umugenda cyangwa se umubwira ahubwo ishyiraho parireri none ushyire kuri mikoro kumfata shaka bigase kwa nkakeza wa muhungu shobora kubona ndi guse gukagira ngo nyine alo bit makuru meze neza mukuvugishirize uraho neza wihangane kuba tukuderanjije alo
Ni kubwira ngo yangane kuba tukuderanje ndabizi kuri mu kazi. Nge ndi inshuti ya Claude. Allo? Ndi inshuti ya Claude yambwiye ibintu byabaye nyine cyangwa se kibazo mwagiranye. Twe turi no mu kiganiro, twe turi gukora ikiganiro. Ndi umunyamakuru. Umunyamakuru twari twagiranye ikiganiro na Claude ambwira ibintu bisa nk'ari prank yagukoreye kuri Saint Valentin kandi arababaye pe arababaye rwose arambwira ati nge nakoze ibintu nsa nkaho n'ukuri nyine nsa nkaho nshaka kugira ngo nesting umukobwa dukundana ndebe wende umutima we atari ko byarangiye umukobwa nyanze ati kandi ni ibintu nago siko nabipanze pe urumva halo kandasa kandaho hasi kuri yo bitewe hasi halo sinzi ni burimo kunyumva noneho nari nkubwiye ngo nende mu kiganiro na Claude nge ndi umunyamakuru ambwira nyine uburyo yateguye pranka yo kugira ngo arebe kuko niba umukunda ariko bikaza kurangira ngo ubabajwe n'ibyino yagukoreye cyangwa se n'uburyo yaposte nzi mukobwa kandi yagiraga ngo arebe kuko niba umukunda none yambwiye ati rero mbabarira basi umuvugishije umunsi abiri imbabazi kubwo icyaha nakoze basi sinzabyongera ariko wamubabarira kubera ko yarambwiye ati rongewe cyangwa mubabare ko rwose ko yapanze ikintu ariko nyuma kikaza kumugaruka nyese ko gukunda ariko yikunda umuntu mugerageza kuriye se kwano ko bagerageza n'ukuri iki nkoni zamba umubabarire pe yarahubutse yakora ibintu wenda atateganyije ariko kandi agufite ari umwe mbizi neza nge rero ni kumuvugana nk'inshuti kandi yambwiye byose ikintu byagenze nge niba ngombwa nzaza no kura basi nkuganirize nkureba ubwire ko byira byari imikino rwose abikoze kugira ngo basa arebe koko niwe umukunda erega abagabura natwe tujya tugira ikibazo cyo kumenya abadukunda kandi aragukunda pe wamuhaye amahirwe ya nyuma marushatse wacinwa nizamba buriya umushaka gusanga buri babariye umuntu ishuri imwe burya ntago babihagije kandi narindi koso muzi cyangwa arasanzwe gutendeka nkaba nabiza akaba yambwiye ibintu bindi yishaki ikimbabaje nuko nuriya mukobwa wabipanze ari inshuti ye nawe bisanzwe biraho atari batanateretana nge niko yambwiye nge ntago nabihamya neza kupe aha na mugabo w'indayubaho aha reka tubyihangane ariko nge ngomba kuzagushaka base tukaganira cyabarenza ku magambo avuze akira telefone yawe ukabyara arambwiye ati ese kuko urabizi neza kuri amukobwa ya postinze ntacyo bapfana cyangwa se badateretana aturabizi neza wowe ari injuti yanjye niko kubajije nitamubwira turamenye ni injuti ati ngiye simbizi n'abateretana ati niba ari utabizi ati cicikire ngenda bise
ati rero niba ari umugabo w'indaye ushaka kujya mu bakobwa benshi ati cyane cyane ko nari umukungu ugira ute utereta umukobwa umwe nakakongeyeho ati naramwibagiye ati naramusibye rwose ari mu ntekerezo zanjye kivabyita korosero byuka korode rero ubwo wapo sinzi uragenda mukundane kako wenda abantu wenda badukurikira ashaka kugira ngo wenda ngo bona byo ngo ni prank wenda twakoze cyangwa se uwo ni umukobwa ubyivugiye oya nubundi nubundi igihe cyari kimwe nari ndi singo ntabwo cyari ibintu birenze utangiye kwicuzana utangiye none nawe kwigarura oya ntago ari kwigarura nyine bizabyakira bigoye ariko nzagenda mbyakira gukigeke none se mbigenze gute eh none nshyize amakano kuko kuvanga uyu mugabo arababaye eh ngo arababaye yaranyishe atora atarababaye ah uvuze utugambo dukomeye cyane imana ubundi gutwara ikintu kimwe cyi gutwara ibyiza bimwe hari ibindi guhishira imbere bivuga ngo ikira ni ikintu kibi igukuye mu maso abona uvuze ikibi navuze ngo gutwara icyiza kimwe hari ibindi guhishira imbere hako nabyo nibyo ubwo rero nyine nawe urabyumvisha amagambo afite Nega kunye numva ngo Imana ngo arukuntu ngo ikubuze ikintu kibi ngo igufitiye cyiza kiri imbere ariko nta kiba kidafite impamvu naye ko impamvu uyifite impamvu ndayifite ne nayo ndi kuzira nuko itumvika nuko batari kuyumva kandi yumvikana aha reka byo byose nitubona umwanya umukobwa ngiye nzamushaka rwose ariko none ibi nazagukorera azaba arakasa mutwe pe azaba yemeye saho byibuze basi nkamubona kuko kwifata se cyakororeka ngushimire rero ukomeze wihangane banza mukwereka hanze tano murebe yego ashosha no gusanga kandi ni icyuke nyagasani kwa rw'abisilamu bari beza anavuga neza njye namwumvishe shabyeho rero wa muhungu Oh, bago twaye harya ngukurusha inyama harya ngagutwara iki? Agutwara imbwa. Eh, bo barazitwaye rero. Kandi uyu mukobwa. Rero no wa majate. Cyane mwana ni namwiza pe. Kobwa w'inzobe wambaye witandiye. Uyu ni wa kine wo pranka Turinda ndabona arimo gusari. Ora kubona ndi guseka kagira ngo ndi guseka. Ashakora umwana ni mwiza. Okorosha icyo gutwara iki? Nyagasani. Koro ihangane rero urakoze nyine ku kuri ibintu byakubayeho cyangwa se kuri iyi story yakubaye utateguraga. Ubu uzongera gukina ikintu cyitwa prank mu buzima bwawe. Kuri Saint Valentin none uzi kuba singo kuri Saint Valentin abandi babaye Marie. Waguze na keke. Waguze na keke. Ayo mafaranga iyo yagura amagako kuko akarya mu rugo. 12,000. Bya. Mafaranga urayumva ibyo ayo mafaranga. Ese byarangiye bwivanyaho wari wayikuyeyo ukoresheje. Ukuyeyo. Eh. Nayiri ya kuri 16. Ubwo se neri yaragaze. Ubwo ke. Nayiteje abatipa muri karitsiye n'abandi bashuti. Bazirwana bayirwanira. Byumva nyine. Namagambo meza ari yanditseho. Akukuru nundi ko byarangiye tubwira amagambo yari yanditseho n'ukuri byese ko byarangiye nubundi ihegereze miko n'ukuri tubwira amagambo yari yanditseho ngo iki koko ari gushaka kumenesha ibanga mwana oya nese ubwo nese ari amagambo rero kugira ngo azakunyumva n'uko yavuga nubundi nese na foto ufite mu ngiye nyisomere Oya ko yanditse yakuye ku mutima kuba iki nese ubwo uyabiki undi bundira ubwo wende uyabiki wa poste n'abyo birashoboka bizi neza tuzahura bemubwire basi uyu se uyu mukobwa ukuntu ari kugukatira ariko urabizi ko ikintu kidahura n'ikindi ari imisozi umukobwa ko yaba yakasongo yihwa ya umva nako namurenganya ashobora kuba ari umujinya kifite umujinya wasanga azagaruka cyangwa ntagaruka ariko uburyo ari kuvuga abantu usigaye umukubita message zisaba imbabazi nke nyinshi ariko umubwira ngo iki koko sheri ni ukuri mbabarira ubona kuko mpamubwije sheri ntago yayisoma eh wandikaho hani oya eh nta bintu byira ari amazina y'inkundo ubwo ni wowe nuko umubwire ngo nyine nka niba ari mu gitondo morning
hamganira nyine urebye byagenze gutya no gutya nk'umusunyonyo nyine nk'umusobanura mu buryo burambuye akayisoma akubika igitabo mbese ubwo arayisoma gahita yubika fone gahita zina cyakora rimwe nibwo ni wiyanda yanze nubwo yigeze niba ko ari nko kundema gatima ndamwandikira ndamubwira na sheri tuzi n'ikindi yegereza mikoro ndagukumbuye ahita yandika ngo koko se yowe niyagututse nk'iyangura agakumbura iki yanditse gutyo gusa niryo jambo ry'emperuka koko se kintu cyambabaje nari kukubikwereka WhatsApp yanjye yarapfuye ndayifora ndayisiba nkereye indi nari kukwereka amagambo yambwiye ariko amwe muyo yambwiye yaranayakwibwiriye ngo yanga nk'inkiharya ngo urindaye hanizera neza ko nta mugabo w'indaye ubaho kandi avuze ko urindaye kandi ngo niwe wapostinze ngo mubiziranyeho neza byose ngo murabiziranyeho ngo uzi ko unambwiye ngo ariko se ngo ibyo bintu ngo urabizi neza ndavuga ati mbwira nabyo nzi uwo mukobwa nzamukwerekana postinze ntuhara muri karitsiye Mbega korode, mbega korode, ibibazo wahuye nabyo. Wewe wazanye prank abandi bazipanga. Bazishyiramo n'amafaranga. Uri gushyiramo 12 gusa. Wewe wakoze ya nyaya. None irakugaruka. Ntabwo ari 12 gusa shahave. Wateguye na kado. Wabonye ibyiza bya prank rero. Nabibonye, nabibonye. Dore abwirwa abesha kumva beneyo. Ugiye gutwereka wa postinze eh ushaka gusanga ari we cyuke noneho bikagukora eh oh yes we cyuke sinini mbo yakamisha yigeze kurimba ngo ifirimbi ya nyuma nabo banza ariyo bakuvugirije shane ne nayo gira ati niyo ubu nk'uyu mukobwa ushaka gusanga niba abonye undi mutipe wamuteretaga uri hafi yahise amwegukana arabaye dore ngo we kandebera ahubwo wabona ujye unamubona si ubu ntabwo nshaka kuba namumenya pe ako nawe ubanza nayo ngo ugiye guteta ubanza kureba udusura twiza nawe ndabona urakasamutwe yewe ye na guhera ku myaka 6 warateretaga yari ko zitari ngaho nyumva nari ngize ngo nari umwe ADPR umaze gukundana n'abakobwa bangahe kuva nawe utangira gukundana utangiye vuba ubitangiye vuba habona uri n'imanzi ibaze ntariyo none se ahantu kuri sevarate nibwo bwari kwera navuye mu bumanzi none byarangiye babyita ngo iki byarangiye nibwo wari kuva mu gutari imanzi bamwita ngo iki mu gutari imanzi nakomesore kuko iyo uri umuhungu n'ubundi ukiri imanzi bamwita ngo iki kose butumwite ngo iki ngo bari kuba bagusujuye nyine ni imanzi uke niki bari kuba baguhonje ubwo nyine aho ngaho niho nari kuva mu bumanzi none yo ahubwo ni neske nkomere y'urukundo ubwo se ubwo wowe wari kuba umukuye mu busugi wera nta cyuma kibipima mfite ariko birashoboka yego uyu munsi ubumanzi uracyabukomeye ahubwo ubu ngubu ariko ntabwo ndi ku isoko nshobora kuvuga ngo ubu ngubu umuntu ubitegereje ukahita abantu bagahita bagira ngo ndi ku isoko ntabwo ndi ku isoko kora urakoze cyane rero ubwo reka tuzare ko uyu mukobwa tuzamubona tunaye tumuganirize twumve ya aribye urakoze cyane amahirwe cy'amahirwe ya mbere nagira ni ukumubona kandi uramukeneye kumukenera harya ubwo ari ugushaka no gukenera ikiruta ikindi ni igihe wanamushaka oya buriya umuntu ashaka ikintu yanakibura ntagire ikintu yegereza mikoro ariko ikintu ukeneye ni nk'uko waba ukeneye ikisi ubwo amaraso mu mubiri ariko si ubwo ushaka kurya nturya wapfa bivuga ngo mutari kumwe nanone ntacyo wana oya noneho ntabwo mushaka ndamukeneye urumva urwo rwego biriho uramukeneye ngo ndamushaka bivuga ngo kano kanya uramukennye oya ntabwo mukennye uramukeneye nyine ndamukeneye uvuga ngo ukennye umuntu hari umuntu ukennye kandi ukeneye hari umuntu nkeneye ibyo byo gukena buriya
ubu bishyize mu bindi bintu kandi wapi yego ubishyize mu rundi ruri nyamuneka my idea itaba uyu mugabo wawe koko wakwitabye umukunzi wawe navuga ngo karama ubwo azabivugira se zazabivugira niba azaza muri commentaire niba azaza rero ubuci intege ariko urababaye ko kubera ko ntarize urabona ntababaye ko namugaburira ubundi guseka ariko nibyanyerarureshwa aha koro urakoze cyane kandi nize neza kuzakomeza kwihangana cyangwa se nitubona kanya nayo tuzamuganiriza ya buriya bizakunda bizakunda niko nizera ariko se ko mpamya ariko icyo nizera neza bizakunda kandi nibitanakunda nakidashira reka tubiharira imana rero amen ya kanjeje twatsinda ni